Okay guys, my own ako ibiryo byacu byabonetse. Oh my god, hariho na So guys, we must rero tujye gutekana karoni z'abana ndetse n'umuntu kuyazi byaho yazikoresha ndashyiramo amagi. Hari ubundi buryo, hari ubushize narabitetse biriya ni ibintu nyine biriya byo naberetse ntago biri ntago aba ameze neza cyane, ariko nyine ari iyi mpamvu nayakoze kuriya ni uko aba bana baba bagitangira kurya. Nibona ndi kwereka, ariko ngiye kwereka karoni. Wa mwana ufite umwaka n'igice cyangwa se ba bantu badakunda kurya nkanjye babura apeti, uburyo wateka mu makaroni akakuryohera. So ahangaha mfite pavuro, seleri, igitunguru, inyanya, amagi, karoni, nibyo bintu ngiye gukoresha. Ariko karoni nabanje kuzitogotesha nyine kuzibiza mo gacya kugira ngo zishyemo, ariko nyine ntuzibize cyane ngo zishye cyane, sibyo? Hanyuma ibitunguru ndi kubifata ndaza kubereka nindangiza. Sinihanganiye uburyo mba nesitaye, ntabwo mubibona ibyo ndi gukora kubera yuko bitewe nyine na akamera nkoresha iri aho ngaho itari yatari ntagifata ibintu byose, ariko nijya guteka bayitawe ntabwo ngende biyereke ndabereka ibyo ndi gukora kugira ngo mubirebe. Ni karoni ziryoha cyane ewana, noneho umuhungu wanjye arazikunda mu buzima, arazikunda pe, kandi ku bana ni nziza, ziba zirimo vitamini ihagije, no ku bantu bakuru ni nziza, ziramirika kwa. Ok, tukiri aho rero ndashimira, mfite na tungurusumu, tukiri aho ngaho ndashimira cyane abasubscribe, abantu muri kwiyongera, abantu muri video yanjye mutihutishije, abihutisha. Imana izabahembe, ariko nyine abatihutisha mukayireba. Thank you, mama supporting kandi cyane. So guys, inyanya rero ndazihasa, ariko kenshi iyo ngiye guteka nk'ibiryo by'umwana ntabwo nzihata, kuko kuzihata ngo ukure vitamine, sibyo? Ariko impamvu nzihase ngiye kuzishyira mu makaroni. Rero kubona inyanya zidahase makaroni ntabwo biba bisa neza. Izi karoni nuzitestinga aho waba uri hose, ibintu ugiye gukoresha ni ibisanzwe uzambwira. Ubutaha noneho tuzafatanya guteka karoni
zirimo viandashi viandashi hari ukuntu abantu babazi neza yuko nyine ari ugufata kantu ugashyiramo na viandashi nyine bikaba ugasenga ntabwo biryoshye. Hari ubundi buryo nshaka kuzabereka watekamo viandashi na karoni ewana biryoshye cyane. Ikindi iyo izi karoni n'abana bari buziryeho utekanamo agasenda, iyo wagiyemo agasenda cyangwa ka cya kirungo cyangwa agasenda ka cyanuza biba bisaba. Ok, ibirungo byanjye ndabirangije kubikata, ngiye gusekura tungurusumu tukishyiramo kano ka bowl guys. Rero tungurusumu zanjye ndazirangije, njye mbanza gukora ibirungo byose kugira ngo mpite nteka ikintu kuko aba ari kuri gaze nyine bitancira na ndi gukata ikintu biri tayari. Je suis allé à la maison. Je suis allé ndakoresha amagi ane kuko nashyizemo amakaroni natogotesheje ni igice. Thank you.
Okay guys, rero kuko ano makaroni chaka mwana ayaryaho ndakoresha no mavuta olive oil mise nayise. Ngiye kubanza nkore umureti. Je vais vous montrer comment faire.
Thank you.
let it go tomato. Thank you.
nakoze make. Makaroni ari menshi. Okay guys, nous sommes là pour vous dire. Mais tu recommandes les abdiens. Please, nous t'écoutons ma caroline. Mais testing, nous sommes en ligne. So guys, nous allons continuer. Vous pouvez me dire mon support, il est. Mon code subscribe, vous allez installer. On vous remercie. Love you. Bye.